Reka nongere mbahe ikaze mukomeje kuba mwadukurikirana umunsi ku wundi. Muri make, tudatinze, mbazaniye inkuru mbi cyane. Nanjye ubu ngubu byandenze, ni ibintu biteye ubwoba, aho twagiye kumva twumva ngo Alice akoze impanuka y'imodoka. Mu by'ukuri ni ibintu bibabaje abantu benshi cyane, ndetse abenshi bakutse imitima kubera Alice. Alice yagize imyaka 28, akaba yari atuye hano Kabeza, i Kanombe, ariko tukaba twumvishe inkuru mbi ko yaje kuba yakitaba Imana. Mu by'ukuri impanuka ikiyiteye ni ukuvuga ngo adepashije umumotari, noneho aza guhura n'indi modoka, indi modoka nayo abasha kuyikwepa, noneho ahita agwa ku giti cyari kiri hepfo y'ipoto. Mu by'ukuri iyi nkuru ibabaje abantu benshi cyane. Kubona Alice yatuvamo, mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba cyane. Ibi bintu biradutunguye cyane, biradutunguye, biradutunguye. Ese buriya koko, reka dusubire inyuma, ko Alice twari tumuzi neza ko bari bafite filime bita The Homeless, ese buriya koko izongera gusohoka? Ni ibintu natwe ubwacu turi kwibaza, tukabiburira igisubizo. Alice yaragize umwana umwe, ndetse yari atwite n'undi wa kabiri. Ese koko buriya biragenda gute? Urumva ko abantu babiri buriya nibo bapfuye. Ibi bintu biteye ubwoba, aho Dani kwiyakira byanze, ndetse na Lewis kwihangana byanze. Ese koko Mana, kuko ibintu turabigenza gute? Reka mufungure amatwi yanyu mwumve ijambo rya nyuma yavuze. Yavuze ngo: "Umwana wanjye ndetse na mama mubazane bansezereho, ndi kumva byarangiye." Icyo gihe yahumekaga umwuka wa nyuma, ariko avuga ko ashaka kureba mama we n'umwana we. Ako kanya twahise tubazana, noneho baramusuhuza, baramusezeraho n'amarira menshi cyane, kubera ko Alice iyo mpanuka yamubabaje cyane, aho ukuguru kwacitse, tugira ngo wenda biroroshe, naho yaviriye mu nda, kubera ko yakubise umutwe ku ipoto n'imodoka imukandiramo. Ni ukuvuga ngo rero ubu ngubu yaviriye mu nda. Rero akigera muri ambulance ahise apfa. Murakoze cyane kuba muduteze amatwi kumva iyi nkuru. Reka mbashimire mvuga ngo mukore subscribe kugira ngo dukomeze twumva n'andi makuru. Murakoze. Ni ukuvuga ngo rero iyo videwo niyo ya nyuma yaba asohoye. Iyo videwo niyo ya nyuma, ntabwo muzongera kumubona ukundi. Gusa mwihangane, Imana iraza kuba yamuha iruhuko ridashyira, kuko ni ibintu biteye ubwoba cyane. Rero mumurebe bwa nyuma ku kavidewo ari kumwe na Lewis, mumurebe bwa nyuma kabisa, mumurebe bwa nyuma ko mwihangane, twese twiyakiye, nta kundi. No kwita mbyemera. Ni karibu mama. Ari uraho. Muraho neza. Cyangwa akanze kugukwira se, cyangwa rwabaye runini? Ntabwo ukwiye ukuntu ubaye mwiza cyane, numva birangiye. Ni ukuri kose, wawu, wabibonye se? Wagira ngo wowe. Uzi ko nkuzi neza neza? Umva, tuwe mafiye vraiment. Kubera mu wawe cyaba ari ikibazo, ariko iyo bigenze uko nguko ukabona arabyishimiye, biduha icyizere cyane ko n'ubukwe bushyigikiye buzaba. Cyane Sha, rwose. Twese dore turi inyuma. Rero dutere ishema rero, dore natwe Namwererano turi hafi aho. Ariko mutazana ibyo ngibyo rero. Gusa ntitwatwerere. Wenda gutwerera biye. Nari narapanze nyine ngo tuzashyingire Lewis undi mukobwa nyine, ibyo bintu byose.